ndongera gusaba imbabazi ku bantu amagambo yanjye ashobora kuza kongera kubabaza kuko simvugira mu matamatama, sinkoresha imvugo ihishe. Tugiye kongera guhangana n'ibibi bibangamiye Afurika. Itumba ry'umwijima riri kuza. Rizaba itumba rikonje cyane, itumba ririmo amaraso, itumba ryo kwica abantu. Mushobora kumbaza muti kubera iki? Mujye mubareba neza mubitegereze, baba bafite amaso nk'ay'udusimba two mu ishyamba, buri munsi bahora basuka amagambo asharira. Bashaka gucamo ibice umuryango mugari w'abirabura binyuze ku mbuga nkoranyambaga, kandi ni benshi. Allez, merci beaucoup à tous et bonjour chers frères et sœurs. Mwaramutse neza bavandimwe banjye, mwaramutse neza ababyeyi bacu. Mbere na mbere ndashaka gusaba imbabazi abaturage badutegereje ejo hashize. Imana niyo yifuje ngo tube turi hano uyu munsi. Turayishimira ku bwiza bwawe bwose no kuri uyu munsi mwiza uduhaye guhurira hano i Bamako mu nama ya kabiri y'inama y'abakuru b'ibihugu bigize ihuriro AES. Ndashaka gutanga kandi icyubahiro gikomeye kandi giturutse ku mutima ku ngabo zacu zirwana ku butwari, zikora akazi gakomeye cyane ku rugamba, kandi nizo zatumye uyu munsi tubasha guhurira hano duhagarariye kandi tugahura mu izina ry'abaturage bacu. Ndongera gusaba imbabazi ku bantu amagambo yanjye ashobora kuza kongera kubabaza kuko simvugira mu matamatama, sinkoresha imvugo ihishe. Tugiye kongera guhangana n'ibibi bibangamiye Afurika. Mwese mwigeze kumva ibijyanye n'ibyiswe Arab Spring mu bihugu by'Abarabu. Icyo kintu cyahinduye cyane imiterere ya politiki n'imibanire mpuzamahanga mu bihugu by'Abarabu, gitangirira muri Afurika ya Maghreb kigera no muri Aziya. Cyagize ingaruka zikomeye kandi mbi, impfu, amacakubiri mu bice bimwe na bimwe n'impinduka za politiki zitigeze zibaho ahandi. Ntekereza ko abanyafurika bose bagomba gusobanukirwa neza icyo kintu icyo ari cyo, aho gituruka n'ibyo tugomba gukora kugira ngo tukirinde. Ikibabaje nuko tugenda tubona ko hari abanyafurika bamwe batari gukanguka, kandi ibyo ngiye kuvuga ni ibitekerezo byanjye bwite, isesengura ryanjye bwite. Hari ikintu kiri kuza mu burengerazuba bwa Afurika n'isi itumba ry'umwijima, hiver noir, black winter. Itumba ry'umwijima riri kuza. Rizaba itumba rikonje cyane, itumba ririmo amaraso, itumba ryo kwica abantu. Mushobora kumbaza muti kubera iki? Ubwo twashingaga ihuriro AES, twumvaga iryo tumba ryegereje, tukumva riri hafi yacu. Ikindi kandi buri munsi umwe Imana yaduhagaho kuramuka, natwe twawukuragamo uko dushoboye kugira ngo tubone inkwi zo gucana umuriro wo kwirinda iryo tumba. Umuriro uzashyushya imitima y'Abanyafurika, umuriro uzashyushya imitekerereze y'Abanyafurika, ugashyushya amaraso y'Abanyafurika kugira ngo twishyire hamwe. Twakoze ubutaruhuka mu guhiga impyisi kugira ngo dukoreshe uruhu rwayo dukora amakote yo kuturinda ubukonje bw'iryo tumba ry'umwijima. Twarakoze cyane kandi mu kubaka imisozi miremire kugira ngo ikumire umuyaga w'iryo tumba uteganya kugwira imiryango yacu. Ariko ikibabaje, turabona ko hari abanyafurika bamwe buri munsi baba bahora basuka amazi akonje ku nkwi zacu kugira ngo zitaka. Bihindura impyisi cyangwa bagakora ku buryo iyo tujya guhiga impyisi tutabasha kuyifata. Iyo tugerageje kubaka imisozi yacu, basenya amabuye kugira ngo tutabigeraho.
l'hiver arrive. kandi nyamara itumba riraje. Et quand l'hiver viendra, iryo tumba niriza, devrions-nous permettre ese tugomba kwemera ko abo baturwanyije bazaza gushaka aho bikinga bakoresheje amakote twakoze, avec nos manteaux qu'on a confectionnés, avec bakoresheje imisozi twubatse ngo iturinde umuyaga, cyangwa tugomba kwemera ko baza kotana natwe ku muriro twacanye? telle est la question qu'il faut qu'on se pose. Icyo ni ikibazo tugomba kwibaza. Qu'adviendra-t-il donc du panafricanisme? Niki kizaba kuri panafricanism igihe itumba rizaba rigeze? L'hiver viendra Kubera ko uko byagenda kose itumba rizaza koko. transporte en Afrique de l'Ouest. Intambara iri kwimurirwa mu burengerazuba bwa Afurika. Bamatse ibihugu bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bashyire aka karere mu muriro n'amaraso. Sommet de l'État. Ariko kuva ku rwego rwo hejuru rw'ubutegetsi kugera no ku bice bimwe by'abaturage, twigira nk'aho tutabona akaga kari kuza, cyangwa natwe ubwacu tukagira uruhare mu bizaba. Le chaos pourrait s'installer. Akaduruvayo gashobora kwaduka. S'installer. Ndabivuga neza, Les gens pourraient gashobora kwaduka. Abantu benshi bashobora gupfa. Tuzicana hagati yacu mu buryo bukabije cyane, atroce mu gihe bo bazaba ari aho basahura umutungo wacu, banadushyiraho amategeko y'ibyo bashaka. à imposer Igitangaje kandi abazarokoka ku kaga ceux qui vont sur bazasigara bafite amahitamo abiri gusa, cette tragédie n'auront que deux choix. Soit s'unir haba kwishyira hamwe burundu barwanya imperialisme, impérialistes, cyangwa se kwemera kuba imbata kugeza bazimiye burundu. résumer à être des esclaves jusqu'à disparaître. Il faut donc se prémunir de l'hiver. Niyo mpamvu tugomba kwirinda itumba ry'umwijima riri kuza. Que des chefs d'État Ntitwumva ukuntu abakuru b'ibihugu bihishe inyuma y'ibitangazamakuru byitwa ko byigenga, soi-disant médias bagaca intege, pour déployer, bagatuka, insulter, kandi bagashishikariza urwango hagati y'abaturage entre bayoboye. les populations. Ces individus qui sont sur leur plateau Hari abantu bicara ku mateleviziyo bakava mu gitondo kugeza nijoro basuka amagambo y'uburozi hagati muri kominote z'abirabura, entre les communautés. bagashishikariza urwango hagati y'umuryango mugari w'abirabura. Avec leur gueule de misère, Muri rusange baba ari abantu babi cyane mu myitwarire, ils ne savent que faire nta kindi cela. bazi gukora uretse ibyo. Regardez-les bien. Mujye mubareba neza mubitegereze, baba bafite amaso nk'ay'udusimba two mu ishyamba, Tous les jours, buri munsi bahora basuka amagambo asharira, ils cherchent à diviser les communautés. bashaka gucamo ibice umuryango mugari w'abirabura binyuze ku mbuga nkoranyambaga, kandi ni benshi. Pourquoi est-ce que nous noirs cherchons à cultiver Kuki twe abirabura duhora tubiba urwango hagati yacu, et nyamara mu buryarya tukiyita abavandimwe? on se dit frère. Tugomba kwibwiza ukuri mu buryo butaziguye, Il faut que niyo byaba bibabaza. de manière très crue, quitte à ce que ça vexe, on va s'excuser, mais il faut que nous Tuzasaba imbabazi, ariko tugomba gukanguka. Pourquoi est-ce que le noir est comme ça? Kuki umwirabura ameze atyo? Kuki tutabasha kubona akaga kari kuza ngo twishyire hamwe kandi twirinde? Pourquoi est-ce qu'il faut que par nos comportements Kuki imyitwarire yacu idatuma duhangana n'ingaruka zishobora kuturimbura? ils risquent de nous décimer? Mais d'autres ont fermé la Ariko bamwe bafunze amatwi bigira nk'aho batumva. ne pas entendre la politique de l'Autriche. Hari ibihugu bimwe byishimira gukolonizwa, Dans la colonisation, ils aiment cette domination. bakunda ubwo butegetsi bubakandamiza, bahamagara cyangwa se bagakora ibindi bisa no guhamagara aba-imperialiste bati nimuze mudukolonize, dukunda kuba imbata zanyu. Akenshi twibaza ibibazo iyo tubonye imyitwarire y'abo biyita intiti, nyamara ari abantu badafite ubwenge bwimbitse. Bamara iminsi yabo yose bari mu mpaka mu buryo butarimo kwiyubaha kandi burimo uburyarya bukabije, nk'aho batabona ukuri n'ingero ziri imbere yabo. Ingero zo ni nyinshi. Iyo batubahirije amahame ya demokarasi biyemeje kugenderaho bo ubwabo, barabipfukirana bakabyirengagiza. Ariko twe bihutira kutwita abasore bakiri bato cyangwa kutwita bakoze kudeta. Nubwo batwita ayo mazina, dore ikintu abaturage mugomba kwiringira: turi umwe, tuzakomeza kuba umwe, kandi tugomba kuba maso. Ubuzima buzagenda buhinduka, si byose bizaba byiza buri gihe, si byose bizagenda ku muvuduko twifuza, ariko turagenda dutera imbere mu ituze kandi tuzagera ku ntego yacu. Kandi igihe itumba rizaba rije, niba bisaba ko tunyura mu itumba kugira ngo tube abantu bigenga, tube umwe, dusaba Imana ko byaba bityo kandi ikarinda abaturage bacu. Ikintu kimwe ni ukuri. Ukuri kuzatsinda, ukuri kuzakura. Mugume mutuje kuko dufitiye icyizere abaturage bacu. Tubafitiye icyizere kubera ko musobanukiwe ko nta manipulation n'imwe ishobora uyu munsi kudutandukanya.
aucune manipulation ne peut nous amener à haïr nta manipulation n'imwe ishobora kudutera kwanga abandi bantu, nta manipulation n'imwe ishobora gutuma dukorera urugomo abantu batigeze basobanukirwa na gato. Mugume mutuje, ntimugire uwo muhohotera inyuma ku mubiri. Tuzasubiza binyuze muri communication, itumanaho, kugeza igihe bazahindurira bo ubwabo imyitwarire n'imikorere yabo, kandi tuzanabasubiza dukurikije uko bazaba baduteye. Mugume mutuje, Imana izarinda AS, Imana ibarinde mwese, Imana iherekeza abaturage bose mu ntego zabo, Imana irangwa n'ubutabera, irwanira abarwana, natwe turarwana. Turi abaturage bafite kwihangana gukomeye, abihangana kurusha abandi bose mu karere. Nta muntu n'umwe wari gutekereza ko mwashobora kwihanganira ibyo muri kunyuramo ubu ngubu. Tuzatsinda iterabwoba, tuzatera imbere, tuzihagararaho, tuzahabwa icyicaro gikomeye mu muryango mpuzamahanga n'ikoraniro ry'ibihugu. Imana ihumugisha AS, Imana ihumugisha abaturage bacu bihangana kandi badacika intege, Imana iduhe ubumwe burushijeho. Igihugu cyacu cyangwa urupfu, tuzatsinda. Murakoze. Ujye utekereza aho wagana mu gihe ukeneye kwisuzumisha cyangwa gusuzumisha uwawe amarozi y'ubwoko bwose, bwaba ubutegano, ubutamikano, ubutongerano n'imyuka mibi. Ndabizi henshi wagiye byaranze, ariko igihe niki nguhagarika ibyo kwiri gusiragizwa n'ababamamyi bakwizeza ibitangaza bagamije kugucucura utwawe, nkaho utazi muganga gakondo Misamvu uhora akanahoza abugarijwe n'indwara z'akarande. Kwa muganga gakondo Misamvu dutanga umuti wo gufata ibisambo n'abarozi, kugaruza ibyibwe, kwigarurira uwakwanze, uburwayi bwo mu mutwe bufitanye isano no kurogwa n'uruhereko mu myaka. Ubuziranenge bw'imiti yacu bwatumye tugaba amashami mu karere kose ka Afurika y'ibiyaga bigari, duhereye mu bihugu birimo Rwanda, Uburundi, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo zombi. Kubifuza kuvugana na muganga gakondo Misamvu, ni muhamagare munandika ubutumwa bugufi kuri 0793 65 55 41 cyangwa mutwandikire mukoresheje urubuga rwa WhatsApp kuri nimero akamenyetso ko guteranya 25 67 70 49 59 79. By'akarusho ku bari mu mahanga ya kure, dukorana na DHL, ikigo cy'Abadage kabuhariwe mu kugeza ibicuruzwa kuri ba nyirabyo, ku buryo imiti yacu nayo ikugeraho mu minsi 3 gusa.